Nabarije ngo ariko ubundi ayo makiliziya 700 mwagiye gufunga hakorerwamo iki? Hatangirwamo amazi? Nicyo nabajije ngo ni za boreholes ziri aho, ni iki? Ni amaduka, ni amafactory afite icyo akora, ni inganda? Ashwi, ntacyo biguha, ariko ugomba kuba ubifite. Nta n'ubwo ufite ikikurinda ingaruka mbi zabyo, ariko isi igomba kukubwira ngo ariko komeza ubifite. Nujya kubihungabanya, turavuga ko nta burenganzira abantu b'aho ngaho bagira. Rero ako kajagari kaba ahantu h'ubwoko bubiri navuze: kaba mu bakire bitagize icyo bibatwara, ndetse barenzwe bageraho bakavuga bati: "Ariko dushigaje gukora iki? Ibintu byose ko twabigezeho, hari za tekinoloji ko dufite izihambaye, dukomeza dutera imbere, ibyo turabifite, ibindi." Bageraho bakarengwa, bakabwira n'abantu bati: "Nimujye no mu bindi. Yes. Nimujye no mu bindi, mwikorere ibyo mushaka." Hari ibyo nari ngiye kuvuga, ndabitinye kuko ntashaka kumvikana nabi. Bararengwa, barangiza bakabwira abantu badasanzwe bagirana, bashakana, bati: "N'ibyo nabyo nimukomeze." Ni nko kuvuga ngo dushigaje iki? Ibintu byose ko twabigezeho, ko twabikoze, ni ibi byo tubisigiye iki? Barangiza rimwe na rimwe nabo bakabyirukansa, bakabikuzanira ngo: "Ariko nawe niko ugomba kumera." Rero ndashaka kubaza: umuco wacu ubaye uwuhe? Twahisemo uwuhe, cyangwa ntabwo turagera igihe cyo guhitamo? Ikibazo ni iki? Reka.